imeza yabaye igitanda. Intebe yanjye wowe yagize nyine matera, wayigize uburiri, wayigize iki? Ese nikindi? Hanize mwiyame ntasongere kumenyera. Njye buryo nta muntu umenyera kandi nawe urabizi. Simba nshaka umuntu nkora mu mutwe uri kuburakara ibira bintu ejo nabitwara bivuganye bihagije tubishakira n'umwanzuro nakubwije ukuri kose ko byirira ntabirimo nakubwiye nibi byose nakoze no kuba narampa amafaranga nkubwiza ukuri Anita nta kindi kintu kiri hariya uretse ura mukobwa umuma ntesha umutwe amamagara kandi kujyana yo nge nta mwanya mfite ngiye ku kazi konzi kimyenda nyina nasigaranya nako nkubwiye ibyayo nabo ni biki bizu zabikubwira ndakwinginze reka byibuze basi duhe iminsi 5 5 jours zonyine iminsi 5 yo kuburi he hano hano yes ariko undi gize cyose ako se reka okay nako henda ndi kugira ngo henda ngo tubigire big deal ari kurebye iri ya foto y'umurenge wacu iri afishe yemeza ko uri umugore wanjye kandi twasinye kuvanga sora no vyo kwabira hano cyose cyangwa ni wanjye muri batije gukwama ntago oya nago nje gukwama nje gusa hano mbira mu nzu bakubwire urabona udufaranga mfite kubikuza kuri mama nyine ndabibonye nyine nibagiwe ntikore yo ntagutegare nyirije yabare sekatmi Naiki. Muyansubije. Amafaranga ronda shaka kuyaguha. Kiwe. Kuzi. Ndi kubona aruna ari uri gukomanga. Kuki? Aruna arimo arakomanga. Ari gukora cyangwa ngose kandi. Ndabizi se. Sinzi ikintu kimuzanya. Ubwo ni uri gukomanga gutyo? Ni uri gukomanga. Wenda bigenza gute? Umva ariko kumva sugo. Ntabwo ari kunyumva. Ntabwo ari kunyumva ariko. Ngo tumufungurire. Tumufungurire ndabizi kimugenza no kugusaba icumbi. Ubu mwihorere. Nihorere rwose ntumufungurire. Se turese ngende kumva mfite n'ubwoba. Ubwo wakikize gusuza umuntu w'umugabo ryari? Ni ukuri ndi kumva mfite ubwoba. Ubwo wakiki? Nakubwiza ukuntu urimo arakomanga. Seriously? Ndashaka kuyaguha. Ariko ndashaka kugira ngo hari akantu nshaka kunkorera ndashaka ko unekera mbwira ute unekera kiriya kikobwa rupa ndashaka kubyara nacyo ukamenyera ahantu atuye ibindi bizakurikiraho ntabwo bikureba kera gusa buretse gato oya buretse ngende buretse gato urumva rikiguye se we ngende nkunekere rupati ku mukobwa washaka wabyarana indundeke uriya mukobwa muneke nakubwiye rupati ashaka kubyara umwana ndi kubyumva se wundi umuntu uje gusara icumba ku mama gutyo ndabizi se nyine niba arimo aranyumva Saturese ngende kumva mfite ubwoba n'ukuri. Hi. Sunda wikiri ko bari kanaruna. Mbigenze gute koko? Mwihore no mufungurire. Aho ubigire nkaho ndakutana hari. Nige nkaho nose ubwo koko turese umunsi nahuye nawe koko. Ubwo nzabigenza gute? Ako sugusa buri cyuko ruzajya uhora maze buri cyuko uzajya uhora maze kuzagukora bigenze ute? Saturese ndi kumva mfite ubwoba. Isuku nameze. Yewe. Umva. Umwana yewe turese n'ukuri umwana kuna meze byonyine aramuhetse naba mbonye bateye impuhwe n'ukuri
nuko wagerageje bigacamo waretse nakanya kugerageza akese yakareba kusuri mu biki urafata amafaranga no yafata nyine ndesha nyine nibyo cakubwira Roberti rekana wagerageza we ubwe yihe igisubizo nkuko ne wakihaye warakibonye wabonye umusaruro rekana ajya gushaka umusaruro yifuza reka ibyo ngibyo uzaramutse mutuburi akamubeshya urumva rinde wajya mu bibazo ni ngiyewe wowe nta kigoye hari kigoye kirimo ngiyemenyera hataha asigaye ibindi nzabyimenyera hakindi nzakubaza hari kindi Gira ubanje gutekereza iki? Oya ntacyo ntacyo. Nyine oya mbwiza ukuri niba ndatekereje niba utabishobora ndatekereje mbonye nagufasha. Aya mafaranga yanjye. Ko nyaguhaye 50. Nugire ngo nyaguhereye gusa. Umenye ko amafaranga yanitavuga. Amafaranga yaravuga. Aravuka. Amafaranga icyo nyaguhere ni ukumenyera kuri mukobwa ahatuye ibindi ntuzazumbwira ngo ibiki n'ibiki kandi vuba sinshaka ko umugende mu byumweru bibiri icyumweru kimwe umbabare usaba amafaranga ko utangiye kwivugira ibyo bintu ni amafaranga ariko ntabwo ari ibipapuro kandi uyafashe uyashaka sinkwemere ko ndi wikore hari ikindi ushaka icyo nshaka kindi unyemere n'ibicyumweru kimwe uzabuhamenya hari kindi ibyo nabikwemereye sibyo kisa ibaze no kuri Tracy imva uyu mwana arambabaje uzi ukuntu bameze wajya ngo nabwo niba vuga niba batumva kohaza nkande kutarabyarije by'abantu uraza ni muhuye muhe zi turese bateye agahinda mureke nakumanga karambirwa aragenda eh sawe reka ubwo mwihorere reka ubwo mwihorere mwihorere rwose tuzi kandi nukomeze kugira ibintu by'ibibazo by'ubukiri uti sawa sawa namanga bakanga cyangwa kugira ngo bakwitinde ko basa nibiki ko ndeba kuriya hari igihe umuntu mba afite ubwenge bashaka gushuka umuntu sibyo n'ibikika niyo mwene 50 nayo utoraguye bigenze bite bitabasiga ari umujura urebye njye ntabwo ndi umujura ndashaka kwereka imigambi y'umugore wawe Anita imigambi imeze gutya Anita rero abaje kundi kigurike abaze ko ndi umuntu washukika bashuka nyine kari ikigo gikiraho ngaho amafaranga yayamaje mu ntangire mu neke neke ngo mu neke pe Anita ngiye nibajije ese umugore wawe arabona ngiye ndi uruhinja rwo gutareka kunyanisha ngiye rupate nabwo ujya mu ndi mikino Anita ni uguhaye amafaranga Anita yambwiye ati ngo neke ese uzi mpamvu amenye umuneke uneke se mu biki mu bimeze bite mpa nyine ntagaruka kukunenga n'ibiki ndabivuga kubwa nyine ngo ni indaya nyine kubwa uri gushaka washakaga ngo kumwabyarana none iyo ndaya ngo yatutse Anita umva reka nkubwire Anita ni mubyara wanjye ndamuzi uko ateye ni umukobwa ugira ishyaka ibi nagiyemo ibintu yinjiyemo ntajya
bikajya bivamo atuza bigiyemo akabivamo ruko birangiye niba yaguhagurukiye ni uguhaye aya mafaranga niba yaguhaye peta yafate je nagira ngo rero nyagusha peta uri umugabo mugenzi wanjye uretse bikwiho n'icyubahiro cy'igisirikare mfite pe ibintu nkuko yabikubwiye ibyo nabigerageje mbona ari ibintu byoroshye ninzi ko ari ibintu byarangiye ariko duhe ikibazo ukuntu cyambaye cyavanye kiri kindi uyu mukobwa twapanze iby'ibintu urumva ntabwo ugena madamu twe turagara ngo ambwire ibiriya twatangiye byo kushaka umuntu wadufasha tukabyara noneho ushaka kwicira inzira umukobwa turavugana utekereze ko umukobwa namuha ibihumbi 50 kugira ngo ibintu birangire ndavuga niyo none 50 ndavuga ni wowe urabona iyi gahunda twapangaga agiye ndabihinduye ariko nk'umuntu w'umugabo kandi utagusuzuguye fata 50,000 ariko ibintu birangire ntuzongere kumpamagara rwose birangiriraho ariko Peter ikintu kinangaza njye ngira gutya kwa kundi urabona hari ukuntu ugara n'umukobwa wakora umubwiye akazi ukora igihe utahira wiyenda we abazi ko ngira mu kazi nimuguru mva mu kazi nimugoroba abona agize gutya arampamagaye yampamagara twa turi kuvuga nayo ariko kandi turi muri saro babiza abagore ko nabumviriza Anita kabara mu bukiye telefone ayifashe kandi mu byukuri pe Gerobati ni imbere y'Imana uyu mukobwa igihe cyose tuba dutungana mu bwandi wahagaritse ibintu uko nabiri kuko ibintu nabivuyemo he ariko kugaya pe ariko nyine ndakunenze rwose nako ngo witwaye neza sibyo ntabwo witwaye neza kuko nkuba tayambwiye ati muneke aha aho ugomba kujya hose ugomba kugukurikirana nkamenya ahantu ujya nkamenya nawe uyu ndamwituye amagambo kandi kuvuga indayo mbabarire ntabwo kubahuka we ni amagambo ndi kuvuga niyo yambwiye ati ngomba kumenya iyo ndayituye ndo nta mafaranga ariyo yamaye aya do ni 50,000